nyagasani amwakire mubi kuko njye ajya ansuhuza rwose. Yari umusaza yacuruzaga amapiyesi y'imodoka, yari inshuti yanjye rwose. Ahagana ku isaha 12 n'igice bishyira saa moya z'umugoroba nibwo uyu musaza usanzwe ukora akazi ko gucuruza piyesi z'imodoka uzwi ku mazina ya Muhamedi ngo yaravuye gusari isengesho ry'umugoroba ataserekeje mu muryango, abanza gucazwa iwe mu marange, abanza kugura agakawa aranywa nk'umwe mu bari biriye mu kazi. Ngubwo yarahagurutse afashe inzira yerekeje mu rugo nibwo yaje gufatwa n'ikizungeri, yikubita asagura ivaze irameneka ngo yicara akanya gatoya baramuhongeza asaba n'amazi yo kunywa ngo ariko biranga bibi by'ubusa akawa mugani kari buve atarara mu mubiri abatabarutse muri ubwo buryo. Urupfu rwe nyirizina mbere na mbere nabanza kwihanganisha inshuti n'abavandimwe ndetse n'imiryango, ariko ibi bintu byabaye mu masaha ya saa 12:00 kuko batubwiye ko yaravuye gusari. Muri make abantu ba hano b'abaturanye biratubabaje, biratubabaje. Ni ibintu bibabaje kubona umuntu amanuka ahangaha agahita aza akagwa ahangaha agahita apfa, ni ibintu bibabaje cyane. Papi, urebye ni impanuka nk'izindi, umuntu yamanuka agakumva umuntu aguriye nk'igisima nk'iki ngiki akikubita hasi. Sibyo ko habayemo n'akantu ko gutindamo kuba ambulance itahaye sihagera igihe, habayemo akantu ko gutindamo kuko umuntu twagibanje kugira ngo ni igicuri kimufashe, habamo ibintu byo gutindamo umuntu akabibona arimo aregukamo gakenya ukayabona ukagira ngo ni umutima wamufashe cyangwa indi ndwara. Akurebye twese turababaye nk'umwisilamu, turababaye nta muntu bishimishije cyane. Kurebye umuntu akubise akantu k'inyuma kagakubita ku gisima nk'iki ngiki kiba ari ikibazo gikomeye. Nta kuntu urebye urupfu ruratubabaje rw'uriya Muhamedi, ruratubabaje byatari byo gutakumva papi. Umusaza nyine yaramanutse ari kwitahira aca hariya aho nyine muri kano gatente ari ubona ivaze ryaguye, noneho nyuma mu nyine mu kugaruka asa nk'uzuba mu nzira yacagamo nibwo agenze gutya ahita ahutaza ivaze mu gusubira inyuma ahita amanukana naryo. Kumanukana naryo nibwo yahise akubita umutwe hasi ashize mu kanya nk'ako guhumbya biba birarangiye. Ikintu gishobora kuba cyamyishe we kuri we nyine ashobora kuba yari afite indi ndwara ku ruhande rwe, noneho n'uburyo aguyemo nabwo bushobora kuba bwamyica kuko araguye akubita kano kantu hasi. Kandi nawe urabyumva umuntu uguye ubanje agatwe k'inyuma hasi biba bikubiye gake kugira ngo abe yasubira mu buzima, ariko bitewe n'ukuntu nanone aguye birasa nk'aho afite ikindi kintu kimyishe. Urakoze, ntabwo nari nsanzwe muzi ariko ngiye muri hano mu marange yaranyuze hano kubwira ibyago arasitara ubutabazi yari atarapfa, yari akiri hasi atarapfa ariko ubutabazi bwaje nyuma abona gupfa. Impamvu yapfuye ni ukubera ubutabazi butabonekeye igihe kuko njye nari mibereye umuntu yaguye hasi hano ureba hano niyo yari ari umuntu yabanje kugwa hasi asaba n'amazi mbere yuko ashiramo umwuka kuko nta muntu ugeze umukora ubufasha wamuhaye ni ukumuhungiza n'ayo mazi. Akanya kenshi yakamaze akiri hasi nta muntu uramuha ubufasha na buto. Nabimuzi muri aho ariko nabimuzi rwose ariko yitwaga Muhamedi ariko leta yarengana ntako tutagize navuye kuva amahirya hariyo na nimero 33 yashyize rwose leta itamugezeho rwose twageze akiri na muzima, ariko uyu urupfu ruje ntibuteguze ibyo uyu muhungu avuga rwose ndamunyemuza. Leta rwose yahageze ariko leta ntako itagize na ambiransi yahageze asa n'uhumeka rwose kuko banamukoraho yari afite umwuka mukeya, bahageze atari yarangira. N'abana bashinzwe umutekano nahamagaye n'umuyobozi w'umutwara si aho ngaho witwa Muhamedi banabatabara banahamagara rwose ntako batagize. Ngemuze ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Biryogo abo mu muryango wa Muhamedi bari bamaze gutegura ko bagomba kugenda bakamutunganya ubundi bakamuherekeza mu cyubahiro, ariko bishinja leta nyakwigendera Muhamedi uwiteka nyiringabo atuze roho ya heza unaboneho kwihanganisha mu muryango BTN TV mu kagari ka Biryogo bo mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.
ikosa ni rya WhatsApp gute se impamvu tuvuga ko ikosa ari rya WhatsApp twabagejejeho ikibazo cyuko abo bantu bashyizeho babakozi babo bo kuvomesha ntabwo babakurikirana ngo bamenye ibibazo bafite kuko twebwe twaratatse n'akagari karabizi n'umurenge urabizi ko abaturage babuze amazi n'abaturage batuye mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura mu kagari ka Gitaramo bakomeje gutabaza nyuma y'uko ngo bahawe amazi n'umufatanyabikorwa w'akarere bikaza kurangira aya mazi bahawe n'uyu mufatanyabikorwa w'akarere batakiyakoresha ngo bahisemo kujya bivomera ibiroha nk'uko abo twaganire badutangarije iby'iki kibazo cyabo cy'amazi kubaruje yatugejejeho amazi amazi amurikirwa WhatsApp irazishyiraho abakozi ariko abo bakozi bavomesha amazi ntabwo baha amazi abaturage abaturage baraza bakabura amazi kubera ikizi natwe icyo kibazo cyatubereye imbogamizi kuko ngo wasakiraza ikababarira amafaranga menshi bamwe baranafunze nta muntu ukivoma kwa ayo mavomo rusange mwo kwivoma ryano hepfo kuri Josiane kuri 40 iryo ryo ryarafunzwe burundu amavomo atatu yo muri kivomo mu mudugudu wa kivomo ayo na yarafunze abaturage ntibavoma tukibaza impamvu niba umuterankunga yaraduhaye amazi ariko abaturage bakaba kivoma ibinamba n'ubundi twari turi kurwara za ndwara z'imirire mibi bitewe n'amazi mabi turi kuvoma turi gusaba rero ubuvugizi kugira ngo mudufashe abaturage babone amazi meza gafunga n'amazi nituyavoma oh kubera iki niba ubonye na senkani ijerekani ni 20 basanga bubune zose barazifunze muri Karambo tujya mu binamba n'ibyo tumwe yabapomesha n'abayatwima ikibazo cyuko ari mu menshi amazi turafite ni menshi n'ubu niba nabaza n'urufunguzo bakingura hano mureba amazi arimo ni menshi cyane dufite amazi tuyambaze Enoke n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Gitaramo ho mu murenge wa Bwishyura abona rero gusobanura iby'iki kibazo nawe cyaba baturage yaje gupfa ariko baza kutubwira ngo tuza gukora ubuvugizi kubera twe tutabasha nko kubikemura ejo turi mu nama ubuyobozi bw'umurenge bwadusezeranyije ko buraza gukorana na WhatsApp bakaduha igisubizo vuba yapfuye gute tubwira uko yapfuye harimo hariho ikibazo cy'imiyoboro ishobora nko kuba yarazibye ahandi mu makomo dufite hari haraguru ikibazo kirimo nuko hari abantu bayacungaga bakayacunga nabi biba ngombwa yuko hari abantu bagomba gusimbuzwa nyine twaje gutoranya n'abantu bagomba kuba babasimbuza mu nteko y'abaturage ariko nyine kubera bisaba ko wasake nayo ibanza kugira kubanza yaza kubera hari umuntu ushobora nko kuba afite ideni akabanza yishyura rya deni nicyo kibazo kiri wasake naho ubundi abaturage bo bakunda amazi meza nicyo kibazo gihari ni mu gihe kuri aba baturage bavuga ko batangiye kurwara indwara zigiye zitandukanye ziterwa no gukoresha amazi mabi bakaba ariho bahera basaba ko ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi mu Rwanda wasake cyakagombye kuba cyagira icyo gikora kugiraga ngo aya mavomo ashobore kuba yakongera kubonekamo amazi meza Remi Ngabo Nziza BTN TV mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura ni kuri wa gatanu nibwo kuri wa ruje Rwanda yahuguye bamwe mu bakorera bushake bayo baturutse mu turere dukora ku mipaka ku kijyanye n'indwara y'ubushita bamwe mu bakorera bushake bahuguye bakaba bagize icyo batangariza BTN TV ingaruka nyinshi zo kuba kwakandura kubera ko duturi ku mipaka rero nk'aya mahugurwa adufasha cyane gusobanukirwa neza indwara y'ubushita ndetse bikadufasha kubisobanurira n'abandi rero ikintu nungutse muri aya mahugurwa njye muri make ntabwo nari nsobanukiwe neza indwara y'ubushita uburyo yandura uburyo umuntu yayirinda ariko muri make nasobanukiwe kandi ubumenyi nakoye hano nzajya dukushyira n'abandi turakora ubukangurambaga dukurikije indwara y'ubushita iterwa na n'inkende ituruka ku nkende tubagaragariza ibimenyetso byayo uko yandura ndetse n'uburyo kitugomba kuyirinda cyane cyane ko tugomba kwita ku kijyanye n'isuku twari tuje kongera kwiyibutsa kuko si cyo cyorezo cyangwa si yo ndwara igaragaye mu Rwanda bwa mbere twagize training kuri COVID twagize training kuri Ebola with the same nta hantu bitandukaniye twari tuje muri refresh no kongera kwiyibutsa n'uburyo twakwitwara mu gihe nk'iki hagaragaye indwara idasanzwe mu gihugu muri twara mute murabwira abaturage bitware bate kwitwara uburyo baba bagomba kwitwara ni uburyo busanzwe nk'ubwo twakoresheje mu gihe cya COVID cyane cyane kwimakaza umuco w'isuku gukaraba intoki kenshi
upfuye ku bwiherero uri ahantu hatandukanye. Ikindi tuza gushishikariza abaturage ni ukuza gutangira amakuru ku gihe. Mazimpaka Emmanuel ashinzwe itumanaho ndetse no gutsura umubano muri Croix Rouge y'u Rwanda asobanura icyatumye bahugura abakorerabushake ku kijyanye n'indwara y'ubushita. Icyatumye rero duhugura abakorerabushake ni ukugira ngo nka Croix Rouge y'u Rwanda harimo rero gukomeza gukangurira abaturage kugira ngo barusheho kugira ubuzima bwiza. Icyo gituma rero mwarabyumvise muri iyi minsi ishize aho hari indwara y'ubushita ikomoka ku nkende, ni ngombwa yuko dukora ubukangurambaga abakorerabushake bacu bakamenya iby'iyo ndwara, tugafata n'ingamba zo kugira ngo mu gihe hari aho byaba bigaragaye abakorerabushake bacu bafatanye n'abayobozi mu nzego z'ibanze kugira ngo habeho kugoboka abaturage. Mwabahuguye mu buryo bw'ubumenyi ariko se mu bijyanye n'ibikoresho bifashisha kiriya ndwara yandurira mu gukoranaho bimeze bite byo? Murakoze cyane. Nk'uko mwari mubivuze, twabahaye ubumenyi kandi ubumenyi ni ikintu cy'ingenzi cyane. Nyuma rero yo guha abantu ubumenyi, iyo bibaye ngombwa tunabashakira n'ibikoresho. Nicyo gituma mu bufatanye na Croix Rouge y'Ububiligi hari ingengo y'imari dufite ku buryo igihe bizaba ngombwa yuko hakorwa ubukangurambaga mu mirenge, hazakenerwa imodoka, hazakenerwa uburyo bwa sonorisation, hazakenerwa uburyo bw'itumanaho, ndetse tukazanakomeza na bwa buryo bwo kugira ngo habe ubukangurambaga mu baturage hahandi hari ubukarabiro. Hari ubwo Croix Rouge y'u Rwanda twanubatse no muri mu gihe cya COVID dukora ubukangurambaga ku buryo na bwa bukarabiro buri hirya no hino, dufatanye n'ubuyobozi bwite bwa leta kugira ngo burusheho gukora. Ibyo bikoresho byose rero bizakenerwa, ubushobozi buzakenerwa, nka Croix Rouge y'u Rwanda twiteguye kugira ngo tuzaherekeze aba bakorerabushake bahuguwe, dukomeza gufatanya n'abayobozi mu nzego z'ibanze kugira ngo dukomeze gufata za ngamba zo kubungabunga ubuzima bw'Abanyarwanda. Yego, nibyo, ni ugukumira hakiri kare kandi gukumira biba ari ngombwa cyane kugira ngo n'abantu bamenye n'ayo makuru. Mwumvise yuko nko mu ngamba aba bakorerabushake bafashe harimo no kuzafatanya n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze kugira ngo aya makuru arusheho kugera ku baturage binyuze mu nteko z'abaturage, binyuze mu nama ziba nyuma y'imiganda no mu yandi mahuriro aba ngombwa yuko abaturage bahura. Ni ngombwa rero yuko inkuru, ni ngombwa yuko izi ngamba zo gukumira rwose Abanyarwanda bazimenya kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze bubungabungwe. Ni mu gihe Croix Rouge y'u Rwanda ari abafasha ba leta mu bijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi. Remi Ngabonziza, BTN TV, mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi.